ndagusuje neza kandi nguhaye ikaze. Reka muhe ikaze muri iki kiganiro cyanjye ndetse na Byishimo tugiye gukorana kugira ngo dukomeze tuganira. Byishimo weze ute? Urebye turashima Imana n'amahoro. Umeze neza? Tumeze neza. Nanjye ndi amahoro. Ubundi nikojeje ahantu sanga wa mubyeyi wa undi w'ikibuno. Ya nkuru ya etaje baramubeshyiraga. Barabeshyaga. Kuna abanyamakuru bazana agahita zagashinga inkuru hariya. Oya ariko ngewe buriya nuko izi nkuru naravuze ko ntazongera kuzikora. None uzingaruyemo rwose. Oya reka duwenda dukora imwe tube nka muntu agiye kwiba ubuki yakoze amagatoki akavuga ati reka mburye uyu munsi mbuhage sinzongera. Impamvu mbivuze hari ukuntu uza ibwina inyuma ukabona uburyo inkuru yashyushye. None hari umunyamakuru hano umusore ari mu basore batatu ngo bamuhimbira imbiri bakaberekanya agatuza k'ubukwe. Uri kumva ubwo uzigaragaza nyine sinzi sibyo. Nifuje ko tuganira ari ukuntu inkuru zisohoka hano uri kumva abantu bagahita bavuga inkuru badahagaze ukankoresha iryo jambo sibyo. Ariko naje gusanga uriya mugore ukuntu baba bamutekereza ni umukire mwana ni umukire ibya etaje wapi ntabirimo ahubwo hari amakuru ufite ko kuri Chateau de Marara ngo bimeze neza. Ndakwakira ngo tuganire ubundi dore ukuntu ibintu byari bimeze. Kuri iriya nkuru ya Nyiramabuno niba ari Nyiramabuno niba ari Nyirabataye bitewe nuko mumwita. Iriya nkuru yari ukuri. Iriya nkuru yari ukuri. Hanyuma yaho akunzwe ariko sino gukundwa kuko yagize amahirwe yo kwicara ahantu hari itara urahazi kwa mushuti wanjye se bapfuye iki noneho ko nakimubona buriya hari uburyo wifata igikoresho ukaba ugishyize mu kabati ahantu nk'inyuma noneho ukaba ukoresha ibindi ukazakizana nyuma y'igihe cyangiye kuba rivaje urabizi n'imyenda urabizi hari imyenda ubu ngubu abantu baharaye kwambara amacupa hari amapantaro kera rero hasi yabaga ameze gutya. Oya niyo yatangiye kugaruka. Wabonye ko rero yatangiye wowe ko badebeni bayagaruye. Urabona ko yatangiye kugaruka. Nuriya nawe rero ahantu ari buriya maze bisi nohereje drone ndagira ngo menye ikintu bapfuye ariko nza gusanga nyine bajya baganira kamubwira ati byibwana akavuga tuwereka tube tubiretse tubanze twongera agaciro. Kubera iki uriya mugore ni umuhanga warashaka kugaruka kuri social media nyine ari zahabu ku buryo abantu bazongera gahita bamushoramo ibindi bishoro bikomeye kuko urabona icyiciro cya mbere buriya second cyageze gute cya mbere cyararangiye yarari muri half time agomba rero igice cya kabiri agomba kuba iminota y'inyongera. Ni ukuvuga ngo rero iriya nkuru yo mu itaje icyo ndagira ngo nkubwire nuko iriya nkuru yariyo. Noneho nyuma hari igihe abantu babara inkuru ariko noneho wenda akaba ari nka kwa kundi ikipe ziba ziri gukina bikagira nko ku munota wa 90 ari nk'igitego 1-0 ku buryo abafana batangira gupfundura amacupa bati twatsinze ikipe turayisezereye. Umusifuzi yakongera iminota 2 y'inyongera mu munota wa kabiri wa mbere ya kipe ikishyura yamara kwishyura bakavuga ati turagabana amanota muri wa munota wa kabiri wiyongera mu masegonda ya nyuma ya kipe igateramo ikindi ko ni korotipe byagenze. Kuri finali yashyizemo igitego agishyizemo umugabo akigira gutya ati ndi mu Bwongereza gutya na gutya abagize gute ashyizemo ikindi ashyizemo icya kabiri rero ngo umupapa agira gute arayamanika aravuga ati reka twumvikane ibyo bitego yabitsinze atere yaramubwiye ati reka nkubwire inzu ntabwo wayinkura inzu wayishyuraga 800 ndagira ngo umpe konti shyireho umwaka mbe shyizeho umwaka si 9,600 mpa konti mbe mverishije wiki umwaka kandi uriya mugabo iriya nzu yariye uriya mutipe inzu yarayiguze amajije yarayubatse inzu imaze kuzura noneho afunguza nimero ya konti
iyo konti igomba gushyirwaho amafaranga y'ubukode. Oh. Noneho ayimushyiramo, amaje kuyimushyiramo akamuhereza amafaranga, we yaramucungaga ashaka kuzamugira umugore, aragira ngo arebe ko ari umuntu w'inyangamugayo. Noneho akamwohereza amafaranga yo kwishyura inzu, akajya kuyaverisa akamugarukaho, ariko undi atabizi, azi ko inzu narayibonye. Nayo mpamvu yari yashoboye no kubikamo kamera ahantu udashobora kugira gute gusobanukirwa. noneho najya amenya ukuri, sibyo? Noneho nyiramabuno we byaje kugenda gute? Urumva hari uburyo umuntu aba aguha ibyo ukeneye kandi n'ubundi abibara, ariko akabona akeneye n'ibindi. Yego. Aza gukundwa rero n'umwana w'umukiga ufite amafaranga nawe ushaka kugira gute kumenamo, ariko bakundana nk'uko abantu babivuze ku mbuga nkoranyambaga, bakundana. Uwo mukiga we ntiyari azi ko ari umudiyasipora. Noneho rero undi nawe amuha ikaze, urumva umukiga we araboneka, umudiyasipora we aboneka rimwe na rimwe, ariko arohereza. Yafashe n'inshingano kwishyurira abana, kwishyura inzu n'ibindi bintu byose. Wabonaga ko uriya mumeri ewana, ngira ngo niba hariho abantu bavugaga ko Yesu yabashubije, ndagira ngo tunabwira abantu ibyo bisubizo Yesu atangereka si byo rwose, ko ugize amahirwe nawe ukagira ikibuno cyiza, ukagira umusatsi ugwa mu mugongo, ibyo bisubizo Yesu atanga ubwo nawe yabiguha, niba ari byo aheraho. Ubwo abadafite za nyashi ngira ngo mubage mugire gute mwifashe. Nanabwira abantu urebe ukuntu abantu ari abarozi, kugira ngo umuntu amare imyaka nka 10 avuga ubutumwa, wenda kuri social media, reka nivugire gutya, cyangwa se anabuvugiriwe muri saro, wenda tunajya guhanuza cyangwa kugira gute, ariko umwuka umukoreramo ari umwuka uteye utyo. Ibaze kugira ngo umuntu tube tumwita umubibyi, ariko nyamara ari umusaruzi. Urumva abantu badukurikiye, nahereye hariya, uri kumva? Tube tumwita umwubatsi, ariko ari iki? Ari umusenyi. Nahereye hariya, ubwo ku muntu udukurikira noneho twajya tuzamukana mu kiganiro, nibwo araza kumva impamvu y'iki kiganiro. Noneho rero uyu mukiga yaraje, urumva yamuteye, yamukubise ikintu bita igishoro. Amenyemo. Amukubita igishoro, aragenda ashaka inzu. Uyu mukiga ngo amuhe kubita fuso y'amakara, ahashyira umukozi. Noneho uwo mukozi akajya amucururiza amakara, ariko akamubwira ati weho ujya ucuruza ushyira amafaranga kuri iyi konti. Agacuruza fuso y'amakara igashira, bashyira kuri konti ya meri. Yego. Noneho umukiga we akongera akagenda akamena andi makara. Yamara kumena andi makara, umukozi agacuruza agashyira kuri konti yande yamabuja. Umukiga yagira ngo aravuze ati amafaranga, akamubwira atari kuze guca mu rugo tubivugana. Yaca mu rugo agasanga iburetse bari wabona inka bagiye kubaga, uburyo hariya kuroporovi, uburyo noneho ababazi baba bambaye amataburiya, bambaye n'utugofero, noneho niba barayibaga n'ibyuma, uburyo inkota baba bazicyaje n'ibiki niba ari imashini, uburyo baba batunganije ahantu iri bunyura. Noneho uyu mugabo yinjiraga mu gipangu na porotayi. Noneho nkubwire, ntabwo porotayi ari n'umukozi wayifunguraga, mabuja niwe wazaga akifungurira porotayi. Yamara kwifungura porotayi agahita ngo akubita agatwenge, agahita amubwira ati twaye ikaze. Buriya hari umuntu ugufata, hari umuntu ugufata n'abagore mwe nimubona abagabo barabataye, hari abagore bazi gufata, arizo nshingano, sibyo? Weho ukiguhirimana n'abana birumvikana, unashaka n'ibiki. Hari umuntu wakira umugabo wawe akamwakira rimwe mu cyumweru, ariko akaba amaze icyumweru cyose arimo kwiga uburyo yarasitotse ibirungo by'urukundo n'umuti, yaragiye kwa ntuza
kwa muganga mwami yaramajije kuwukura y'i Bugande cyangwa muri Kongo yawushyize mu mazi yakarabye undi yawisize mu mavuta wa wundi bita umukunde ibyo byose yabitunganije ku buryo umugabo wawe ahagera akamera nk'ifi bataye mu kiyaga ibyo kuzongera kuvamo bikaba bidakunda yanaza ukajya ugira ngo ufite umugabo mu rugo ariko ari ikintu cy'igishushushungu sibyo ni matima yaragiye wanamubwira utumeze ute ati ukajya ubona babita abashyitsi mu rugo akaba ari umushyitsi n'umwana yamwica agahirika umutima ngo hari sitori numvise umutima yarawutwaye ngo barawutwaye n'imitima nyine bamaze kuyitwara ngo ageze ngo umuntu uza muri gahunda ngo arangiza abata ariko ko ndi gushushanya nkabona wumva ni kanaka ngo amanza kugushyiraho masike kugira ngo ajye areba neza ashushanye ko ari kanaka nuko noneho akaza ngo agakingura urugi akamwakira akamubwira ati yo tubahaye ikaze kandi ngo yamwitaga umuntu w'Imana yamwakiraga nyine nk'uri kwakira nka pasitoro cyangwa umushumba cyangwa nka padiri uzarebe abapadiri ubu ngubu abapadiri basigaye basura abakirisitu muri katolika iyo padiri yinjiye mu rugo rw'umukirisitu ari abana ari umugabo n'umugore bose bameze bake burya niyo mpamvu padiri atera inda nk'umukobwa umukobwa yabibwira iwabo akamubwira bati nzira kingaho nyina akamubwira ati ndagusabye icyo uzakenera tuzakiguha umwana tuzamurera urumva abagatolika ari abana beza noneho mu gihe iby'iwacu bisakuza iby'iwacu bireka sibyo iby'iwacu bireke ntago baha agaciro amavuta ariko gitwaza aravuze ati buriya abapasitori ati bafite ubudahangarwa ati iyo wivanze mu byabura umukirisitu ati Imana iragukunda twikomereze ku bya mabuja ndashaka kugera ku ntego mabuja ngo akamwakira nk'uri kwakira nk'umushumba w'intara akavuga ati karibu ngo akamutambutsa nyine mu mapave amufashe mu kiganza mbwa turi mwiza iminsi myinshi nari narakubuze shati gucya n'ibiki kamutwara kamugeza muri saro kabanza kamujyana mu cyumba kamuhereza isume akagenda akajya muri dusha koga kamukarabya arangiza akisiga amavuta kamugarura muri saro kamuha imbuto yamutipe mwana ngo yanamuguriye na sambu yamuguriye n'imyenda yo guhindura cyita kuzanira materine nese ibaze nawe umaje gupakurura fuse ebyiri z'amakara nangaye gukuramo tarani se cyangwa se nkano akakugura tiriningi kompli agakuramo na sandari nshya sibyo n'isengeri na bogisa n'ibiki inote y'ijana akakwica umutima agenda awuteramo ibinyabutabire biwangiza yakugeza muri sara akakuzanira agapome akamukubita akaji akamukubita akawayini baratipe bafitemo n'amadivayi akamukubita akawayini ubundi guteka isamake hariya kwavu hariya nkoko hariya ikintu cyose hariya bya bintu ngo by'amakara na yami bishirira bikarangira sibyo pakuwa gahunda irangira abagabo twarashize mubona nta kintu tugeraho genda gake uriya ntabwo ari uko tudakora turakora abagabo barakora hari umwuka nabonye wadutse abagabo barakora uri kumva byishimo niyo mpamvu abahungu bakiri bato bo babyitegereje nta muhungu uri kujya gushaka nicyo nashaka nta muhungu uri kujya gushaka umukobwa nawe ari kuvuga ati nanjye ndareba umugore wiyubatse nanjye ko namuca umugongo ni ibibazo bikomeye ubu Kigali noneho mabuja ubwo nuko yagiye agenda urumva ari kuvoma umuntu hano ari kuvoma i Buraya none n'umunyamakuru mwibuke wawe hari n'undi munyamakuru nawe nibura nawe ku kwezi estimation ye iri hejuru nibura ku kwezi ntabwo yaburaga miliyoni amukuramo
ibi bintu kandi byamaze imyaka agenda agira gute asarura amafaranga mutipa agenda ashyira hariya noneho rero wa mugabo ngo azikarakase amajije kubona yuko ngo bamuca inyuma aravuga turasohokera mu nzu ndaramubwira ati ariko wambwira nkishyura cyangwa se tukanavugana tukanayigura undi ngo amubwira amafaranga aravuga ati niba nyine wayigura ishyura ya nayo undi we ngo yahise akora ntuza yahise akurura konti ye sibyo ahita akora screenshot ahita amuhereza kuri WhatsApp asanga amafaranga ari kumusaba y'iyo nzu kuri konti afite abayikubye kangahe gatatu umugabo aramubwira ati reka arabanza atekereza neza ubu noneho amakuru ariho noneho mabuja we yaramubwiye ati none wa mugabo none we yamuhaye proposal aravuga ati imbabazi ndazitanze nibi reka dukomeze uramubwira ati waranansereje sibyo reka nanjye mbyige ubu dosi iri ku meza dosi iri ku meza kugira ngo uyu mugabo yongere kureba ubwiza bw'uyu mwari w'u Rwanda urumva ategereje ikaze agomba guhabwa kandi aracyakomanga atari ko se muracyasenga ngo Imana igira gute abwa atereka mbisengere ati hari abantu baba batwihishemo tereka mbisengere noneho rero umukiga nawe umukiga we yashatse kugira ngo we yashakaga big deal gutyo second officer noneho we byarangiye ngo binabaye bibi nyine we baragize niziko ko yarashatse kumwishyuza no bwata ariko nta bintu tuziranye yari deni ngufitiye nta deni ngufitiye nigeze ngushaka nari nkuso wanshatse umukiga aravuga ati nyine ubwo wambuwe n'uwazi ntabwo agira gute ntabwo atingata kandi ibyishimo birahenda abantu bajya no kumucanga yego kandi bakatanga n'amamiliyoni y'amadolari bakajya mu byogajuru nubona umuntu ajya muri salon coiffure akiyogoshesha ahantu yishyura 1000 ngewe na hase nkisa majya ndimo kuvuga ati mwana kuraho desa biterwa n'amiko nubona umuntu agenda muri V8 nkatega moto buriya biterwa n'amikoro ubwo rero nyine nawe aba yaragiye muri iyo V8 ubwo mandika birangiye ngayo nguko ubwo rero situation nuko nguko imeze nuko imeze ubu mabuja afite dosiye 3 ku meza kandi izo dosiye zose ni iz'abantu noneho banishoboye ubu niwe ugomba kugira gute kuvuga ati gutya na gutya nuko ibintu byifashe hari ikindi mbaza ayo makuru ndayamenye nari nagiye nyine nanjye mba naratumye drone nkashakisha ubwo ari amakuru wenda badafite n'ikindi agize ariko gusa social media yo mwitegure kumubona ku mihanda mwitegure kumubona hari ukuntu bavuga ngo hari ibintu tujya tuvuga akavuga ngo nyuma y'intambara ngo ya kabiri y'isi yose ubwo witeguye mu gihe we ni ukuvuga ngo aje mu nyongera wazaza kuri iyi mihanda yahinduye ikintu bita stati azaza kandi biri hafi gisheka ngushimire azaza yahinduye stati kamushimire ubu rero abahungu babirindutse abahungu bavuze bati ntabwo uri kubibona ubu zindura iri mu nsengero uzi ko ubu mu nsengero hari abagore hano dufite mu Rwanda bafite amafaranga kandi abagore urumva bafite amafaranga hari abeshi bari kuyakura ku bagabo bashwanye nabo kurumva urugo niba rurimo ingo zirimo gukora amadivorce nyinshi n'iz'abantu b'abakire kuko abakene hari n'igihe bareba bagasanga nta nicyo baranagabana bakagumya kuko urumva umukene hari ahantu bigera umwe akavuga ati nk'umugabo akavuga ati se aka kazu ni kamwe nitukagabana se ndajya kubahe n'umugore ati iyi nzu ni imwe nitugabana ndajya kubahe ugasanga umwe nyine wende waruzamuye n'amarere anayashyize hasi aragabanyije ariko abakire
aravuga ati urajya aravuga ati urajyana ibi nanjye njyana ibi nyine miliyoni 200 cyangwa 500 cyangwa miliyari bagakora ipasu nyine umugabo agacaho umugore agacaho urumva rero aba bagore bakeneye abasore yego ari kuvuga ntago ashobora kwiteza umugabo kandi abasore bakiri bato bagomba kwenjoyinga buriya bujya hari n'ifoto arashaka kugira ngo yishongore no ku mugabo akavuga ati nabonye umuhungu w'imyaka 25 uretse n'imbaraga erega n'ifoto n'ubwo bukwe aba ari kumwe n'umuntu utarimo gususumira kabisa kandi buri uzitondure iyo ukoze n'umuntu divorce ntabwo uba wifuza ko yagira ubuzima bwiza iyo wumvishije ngo banki ije kumutereza cya munara ati yakumva iyo wumvishije ngo yazanye ngo umugore w'umukecuru ati buri arandusha iki iyo wumvishije ngo yabuze umugabo ati nyine nibwo arabona ko nari mufitiye agaciro iyo wumvishije ngo gucya na gucya ngo yatwaye inda aratwita aravuga ati nyine wajya wabona bwa burara buriya abantu batandukanye umwe aba yifuza ko yagenda agakubitika kandi noneho niyo mpamvu ujya badivorce uzabona uko byagenda kose uko ari babiri habamo ugomba gutera imbere kuko bose baragenda bagakora hari ugenda afite igikomere agasa nk'uwiheba hari n'ugenda avuga ati ngiye gukora kugira ngo uko bizagenda kose abone ko ntacyo agize yibeshye wa wundi rero birangira ateye imbere yaba ari umugore rero ahita anashaka umugabo noneho rero ubu no mu nsengero harimo abagabo inzibeshi baba bacuruzanya n'abo bagore ubu babaye abakomisiyoneri amuga ati nzagushakira umwana w'umurokore hariya atutarigeze ajya no kwiyandarika akaza akamushakira nk'umwana mu rusengero rwose akaza akamujya nko muri korari akareba umuhungu ucuranga gitari akamubwira tuzaze tuganire mwana ngufitiye amakuru akagera akabwira ati nyamara afite iyerekwa hari umugore ati Imana yashaka kubakira undi ati se yanyubakira ko n'amafaranga ati ibyo bintu wabiretse akabanza bakamutera kandi akakubita nka 5,000,000 bakamanza akamushakira perime yamara kuyibona akamugurira nta yunda yaramusunikira ngo ajya mutwara akavuga ati arabakonekta akagira gucya akamubwira waramubwira ati turajya ngo tugushakire perime atazi dira uko imeze ngarabanza akamutumira mu rugo akaza na wa mugore akaba hari umugore akajya kubita wijisho umuhungu yasohoka umugore akaza akamubwira ati ni sawa ati sawa rero reka tubanze tumushakire perime akamujyana kwiga amategeko y'umuhanda akiga amategeko y'umuhanda ejo bundi kategori B mu mezi nk'atatu bukabonye yuri umwana ufata vuba akora perime kandi bari bafite amafaranga bagira vuba watsinzwe i Kigali y'Igicumbi amezi 3 akukanya ubuyabu ndanze ukunze utsindwa ufite indi code nuko amara kubona perime wamukira akakubwira ati ngwino ugire metirize yo gutwara mu mujyi nuko ukajya umutwara mu gakata nuko hashira nk'icyumwera akakubwira ati hari umuntu ufite ikiraka aturagira ngo umujyane Musanze ubwo wogahita gukubita ati agiye kuguhamagara ukumva wa mugore aguhamagaye ati kana karampaye nimero yawe ati nsangaha akagenda ati sawa atatsi imodoka ukamusanga iwe mu gipangu atitsi imodoka ukayatsa ugafunga umukandara akaza akakwicara iruhande mukajya Musanze mwagera kwa Nyiragarama turi kuva mu modoka ufata akantu ukeneye ntamara gutagira mu rugo ubwo ati mpa nimero yawe ukabona ashyizeho 100 akajana senkana aratereta agashyiraho 100 wantu ukamubwira ukagenda ukayitubwira gitari akajya n'imbere y'Imana ati haleluya tuwiteka aranyibutse Imana yankoreye igitangaza ati Imana yamati hanyuma yo kuma perime ati Imana yatangiye kuma ikiraka akazana icya 10 Bibiliya iravuga ngo aho abantu baterekwa batari hakabura uwakwereka ngo amubwire ati dore umutego garuka hano uri kujya mu kamashu uri kujya mu matego noneho ejo akamwandikira kuri WhatsApp ati kwa gatandatu no ku cyumweru ati tuzajya ku Kibuye gucyo abantu bazageraho bagakundana n'ubwabo bikikora nta nushyizemo n'imbaraga bikikora noneho akazamenya ko nta mugabo agira noneho wamukira akazaza nyuma rero wabahuje akabwira uriya muguhungu ati atari uzabura ubwenge atari kuriya mugore wabonye adasobanutse atari ko wamurambagije sha amaboko atareye ate kuyaminiye uriyima wabivuze ari uriyima none se urabona bishoboka ngewe mbigemo shaka mubwira ati ewa atatazakumvira ubusa
akagenda rero mediyeta iyo yabonetse ntabwo abakirisitu abanyabyaha ntibabura ubudahura n'Imana iyo Yesu yagize gute iyo Yesu yaje kwitanga nuko uwo ni wo mwuka iyo niyo spiriti iriho abantu rero bitonde turi gusoza ikiganiro cyacu kivuga ngo turatanga inama ki twitangiriye kuri urumva ibyo byose biba biri mu nshingano z'abashumba iyo uri umushumba uba ugomba itorero guha ikaze Imana n'Umwana n'Umwuka Wera bakaza kuriyobora impano zose zikaba zigwiriye hakaba harimo aberekwa harimo abahishurirwa harimo abigisha harimo abahugura noneho ku buryo ayo mayeri yose y'umwanzi agomba kwinjira mu itorero hagasanga nta mwijima uhari amatara araka ku buryo nyine shitani agutega uwo mutego wakwinjira abantu bakawubona bakavuga bati hari umugore utwaye mu modoka kabiri uriya ni umutego shitani yaguteze nushaka rwose biriya biguzi ibyo bizinukwe wemere ubane na make noneho ukagenda wajya ahandi waza mu masengesho y'urubyiruko umuhanuzi akavuga ati nyamara iyo perime iri mu mugambi wa shitani ntabwo Imana ikubwiye ngo uyite ariko witonde cyane uko ugenda ejo utajya gufatwa uko niko imitego myinshi y'abadayimoni abantu b'Imana bagendaga bayisimbuka bitewe nuko bagenda bayihishurirwa kuko ntabwo ari ni ibintu bigaragara ariko biba biteze mu mwuka shitani abitega mu mwuka noneho yamara kubitega neza mu mwuka yanabigenzuye ko bizakunda akohereza abadayimoni baza guprentinga kuko satani yica ikuzimu agakora plan yayirangiza akabihereza abadayimoni bakaza gutangira kubiprentinga buri mukinyi wese uzarebe wenda urugero nk'aba bakinyi ba filime wenda ba komedi nk'Papa Sava usanga afite abakinyi 8 ariko bari abakinyi bo baba bibereye iwabo mu mirimo yabo Papa Sava waricara mu rugo agakora script akajya avuga ati ndimba tarakina digidi yaraki oya ntabwo ari na digidi sinanimbati waravuga ati umugabo mu rugo arakora ibi umugore ari buze gukora ibi uyaraza nk'umushyitsi uyari buze nk'umupolisi aba bari buze nk'abatabaye ibi nibi noneho yarangiza kubitunganya neza amascript yose yamaje kuyakora agahita atangira gushaka abakinyi rero yaguhamagaye kumva weho nturi mu Rwanda ashaka undi yamara kubona abakinyi akaza rero bamwemereye akabahereza amascript buri wese akajya kwitoza ibyo akina na satani nuko rero ategura umushinga wo kukugusha cyangwa wo kugukorera ibintu bibi runaka ategura amascript mu buhanga bwangiza akayaha abadayimoni bakaza mu isi bagatangira kurarika abantu hari ubyanga hari n'ubihishurirwa yabishurirwa bagashaka undi kuko abadayimoni bakorana n'ubwonko n'umutima hari umugihe umuntu ajya gusenga rero akavuga ati nyamara rero uriya muntu ni shitani uri kumukurangira ugahita ubivamo ukaba uvuye mu kazi abadayimoni bakajya gushaka undi bakinisha yayanze iyo bamaje kubona rero abakinyi buri mukinyi wese atangira kugenda akina mu cyimbo mpaka rero umukino ugize gute uraye ni ujya kumva umukobwa yatwaye inda kandi uyu mukobwa arangije gusama abadayimoni atayisubira kuzimu bakabwira shitani ati aferi turayirangije akabereza script ya kabiri niba usanga n'abahungu avuga ati noneho rero aba bakabiri mwebwe mugende mu mubwira yikuremo kuko uriya mwana twe ntacyo turenda kumumaza ahubwo kuyikuramo ni igitambo tubonye no gukomeza kumukaranga ubwo hakaza rero umwuka wa kabiri uzashaka umuganga n'ibindi byose nta mafaranga azava kugira ngo uyikuremo wamara kuyikuramo kohereza abajya kubibwira inzego kugira ngo noneho binamenyekane noneho na korari yose isebe waririmbagamo akohereza abadayimoni baza kubyerekana ati ndasese yayikuyemo dore n'umwana aho yamushyize dore swap uko byagenze uko niko shitana turwanya mu byiciro byose niyo mpamvu abantu b'Imana baba bagomba gusenga iyo rero umuntu atasenza akajya muri bwa bumaji bundi bw'ibifatika nyine birangira abaye umusitari n'icyamamare ariko mu by'isi nibyo twababwiraga bya Nyiramataye n'ibizungereza ibindi bigenzi bye n'abandi hano mu isi hari abantu barimo gucuruza ibintu bigize gute bidacuruzwa turabashimiye
reka fata umwanya nshimira abantu bari badukurikiye nuko dusoje ikiganiro cyacu ubwo abahanga bazi kumva ikiganiro baba bacyumvishije tuba twagihereye ahantu kuri ba Nyiramataye. Ba Nyiramataye ni benshi, ba Nyiramabuno ni benshi. Oya n'ukuntu tujya gucya tukivugira tuti cyari igitekerezo twavugaga. Icyo ni igitekerezo cyangwa ni inkuru z'ibyabaye cyangwa ibizaba. Yego. Ntagire udutera amabuye. Atagira umuntu udutera amabuye. Iyi yari inkuru murayumvise na script ariko harimo isomo. Ni irihe somo wumvishijemo dukurikiye? Andika muri comment. Naho buta ciao ciao.